Usivuze bita Kayitare David ngo buri gihe twakinye ngo aratwiba ngwino ngo nago namukubise inkokora areka shazi ubise inkokora abantu bari kora kuri YouTube batubwira areka cyazidane uzarebe kiri mu kibuga yari yashyushye kiba kirashondana uzarebe kijana kuri bench yare kujya kuba yaza mu mutwe kandi yigeze kujyayo rimwe se yaragonganye na nuza na Rumami Marcel yagiye kabiri njye nabonye rimwe agongana na kuri ya match ishize yagiyeyo ntabwo abanye tufite dutrendinga twcyane ubwo rero match Rayon Sport ihesha Police Rouge kuva kuri uwo munota warite abantu barazi ko Rayon Sport igiye gucurika ikibuga birangira ahubwo Rayon Sport wagira ngo nifite rouge kuko bakinaga ubona ko wagira ngo nibo bafite rouge aho banengeye umutoza w'ikipe ya Rayon Sport Bruno Ferry ikipe ibonye rouge uracyakina nk'ibisanzwe umuntu bitanshimiye Imana inosa kuri YouTube abandi bagasesengura bakavuga bati iyi yari knockout bro kuko aho Police arega nubundi yari igiye gutsinda igitego ifite rouge one on one barebana na Ekerson Okoye hari umupira Chimanga yakuyemo Chimanga amuhinda byose awambuye rag cyari igitego cyari igitego kubera ko rag ni bari ikintu akoraga asuba inyuma rag baro yagiye kwizana mu kuryo kwe kuko umupira uri mu kumoso agiye guhita akora frappe sinzanu Chimanga yavuye n'amahirwe y'Imana Chimanga ava muri metero enye agata ukuraho rag umupira yaratwenda kwizera Chimanga no mudefenseur Rayon Sport mu keeping hakirikare muri ya nkuru wanyeretse kuri ya nkuru y'abakiriya Rayon Sport izasigarana Chimanga arimo bro ubwo ni izindi zandane izo zandane abakinnyi bake ngo bagiye gusigara ko Rayon Sport bamaze kwizera ko barajya muri Confederation Cup turazi kwiga ko mukanya yego ejo nahuye n'umwe mu bayobozi ba Rayon Sport utari muri abangaba nyine bo hejuru baba Murenza Abdallah ari kubegereye aravuga ngo match niyo twasabwaga tukongera tugasura muri CAF Confederations Cup ngira ngo n'ubusesenguzi bw'abantu officially byarangiye n'ubusesenguzi bw'abantu bejo bagiye banaduhereza bagiye wenda nk'urugero nka Tony n'abantu benshi uzanu yabihereye bavuga ko nyine iyi match niyo basubije muri Confederation yadesidaga umwaka w'imikino ku kipe ya Police cyangwa Rayon Sport kubera ko byahise birangira kuri Rayon naho ntabwo byari byarangira cyafite urugamba wa kimwe cya kabiri oya reka nk'urwo udakomeye nk'urwo none se ikipe yitwa Gorilla yagora ikipe ya Rayon Sport Gorilla ashobora gusohokera igihugu ntabwo bikunda ntabwo Gorilla yashobora gusohokera igihugu ntabwo rero ibi ngibi byakunda niyo mpamvu Rayon Sport avuga bati Gorilla home and away tuzayitera nitujya guhura na APR kuri finale kuko APR zaba yakuyemo Etincelle ntabwo yavuga ngo Etincelle irayikuramo APR nubwo yatwara byombi Rayon Sport yasohoka niko abareyo bari kwizera ubwo tuzagaruka ku zindi nkuru ubutaha tubabwira abakinnyi bazagumana mu ikipe ya Rayon Sport barimo Chimanga wakoze ikintu bita action iri extraordinaire mu by'ukuri ku mugoroba ragiye kubatsinda igitego bafite umutuku ubwo biza kurangira ikipe ya Rayon Sport match neza iminota 90 wari igitego kibuze burundu abantu none bashyira baravuga bati mwoka byaramo ati koko uyu ndi kuri yo pasi nagiye kuzimaramo tubize uburyo akoramo penalty yazikuyemo za APR mu gikombe cy'ubutwari yego kwizera yababwiye ati bareye mutuze nge ndahari uyu munsi ni ukwizera timugomba kunyizera kwizera day bawasiri bayivugaga buri kanya na Faustin hanyuma bajya muri penalty amashusho ya penalty turayabona yaburasa turayabona ubu wabura ibindi Ken tugerere kuri peno ubu ngo twamaze kwanzika katikati video zindi turazigarukaho mu kanya rwose za nyuma ya match niho ruzingiye ubundi abantu urwego bazarusobanukirwa shaka kuko Rayon Sport bakoze n'impinduka bakuye Mazizi Basane bakuramo Sendiporo ubwo impande bazana Vininyu na Ivan remplacement
zitari tactique mu by'ukuri ku mutoza, kubera ko akimara gusimbuza kuriya navuze ikipe ibonye ruje ukuyemo Azizi Basane niho bamunengera ariko uyu mutoza. Pablo ntubaze ikibazo kimwe, ubu Vinyino ntabwo wakarabye. Oya ntabwo ndakaraba neza Vinyino koko ntabwo ndakaraba neza, uretse kuba yinjije penalty wenda yateye. wabonye penalty yateye Vinyino? None se wabonye pasi yahaye Fare Nganya atinda kugerayo, yari igitego, ariko Vinyino yari afite imusirikiri niko cyane, yari nk'umutuku, ariko ntabwo icyo nenga ntabwo ari gukuramo Azizi Basane ngo uzane Vinyino. Kipe yabonye ruje ntabwo byari gukunda. Uzi ko byatuma uzana aho kuzana Vinyino wazana Iradukunda Pascal, ariko Ganijuru yarabaye Marcelo. Bega Ganijuru we, ikiza nuko Ganijuru bega impande za Rayon Sport, uruhande rwa Rayon Sport rwa Ganijuru nanuza natayikira garuka izina ry'Imana utabona rumwesheje umuntu amazi. Ikiza nuko Ganijuru namukubwiye mbere, uru ruhande rwa Ganijuru natayici akaba ari bwo uri kubona nutabona rumwesheje umuntu amazi durango nibereye. Uruhande rwa Bede nanuza na Basane nutabona rumwesheje umuntu amazi, icyo babura ni kimwe, gukoresha Fare Nganya. Foro nicyo babura cyonyine. uzi ikintu kimwe, Fare Nganya yaragarutse ameze neza. Uzi ikintu kimwe Faro Nganya ariko burase ari kubura nyine. Mana yanjye ubu ngubu ibi bintu iyo mbigezeho mpita ngaruka kuri Bruno Ferre. Nanjye vuga ngo ari kuvuga ngo nimero 10 ngo mwiza, nose mvuga ngo Tambo Gloire ni mubi, ariko nyine hari abakinnyi benshi bagiye basubira inyuma mu ikipe ya Rayon Sport. Kandi Tambo si mubi, hari uburyo yari ko mubonye ari umukinnyi mwiza cyane. Nyine sometimes nubwo equipe irimo kugenda itsinda, nubwo atsinze iyi match, wabonye ko n'abafana bagiye bavuga bati nibyo twatsinze, ariko umutoza dufite hari ikintu nyine batemera, ngira ngo marayika wamwumvishe avuga ati Bruno Ferre nta kintu kirimo. Baratsinda ariko akagizemo akandi kantu k'akaromo ko kuvuga ngo abakinnyi bo bikoreye ikintu. Ano cyo turi kubona ahubwo twageze kuri penalty kuri penalty penalty baye Kenina here kuri penalty ya mbere, tugiye kujya kuri penalty imwe ku yindi, yego kugeza tugeze ku Fare Nganya ndetse na Yakubu Isa Yakubu. Habanje Rage umuntu wanje penalty n'indara ya mururu ya polisi, habanje ya Reyo, banza habanje ya Reyo ni umukiza Obede wayamuruye mbere. Aha nabanziye mukiza Obede, yego, kuko Obedi umuntu wamaye amakuru ngo niwe wisabira penalty ya mbere, kuko mvuga ngo Obedi azi gutera penalty mu myitozo, abandi bari bazanze. Hari ukuntu ngo mu ikipe ya Rayon Sport n'iki kintu bazanagihindura cyane, abakinnyi bazi gutera penalty bumva ko bazi gutera penalty nka Fare Nganya n'aba bakwizera batera penalty imbere, iki kintu batazongera kugikora. Uzara mu gikombe cy'isi atatu najyaga gukina byarahindutse i Burayi, uzi gutera penalty buriya Rayon Sport bakoze ikosa rikomeye cyane, kuko Imana yari mu kuboko kwabo. Yego, uzi gutera penalty niwe utera penalty imbere, kubera ko hari igihe birangira ariko ugiye kubanza uyu mudefenseur hari Fare Nganya uzi gutera penalty, hari igihe birangira polisi yagomye kuba isezereye kare mutera penalty nkeya, kuko byarinze kugera kuri penalty y'umwuka wa nyuma ya Fare Nganya, abafana umutima bafashe mu ntoki. Ubwo Obedi niwe ugiye kubanza kuyitera. Abantu bari kuri channel ya YouTube mu tugendana akantu ku kandi, ubu nanjye ndi kugendera kuri YouTube. Obedi yafashe penalty, abantu bose baravuga bati kuki penalty bayihaye mu defenseur imbere na mbere, arifora ayitayitera hanze ya stade, yabaye nk'udeplace uruhande rw'iburyo, ariko umupira wangu ujya hejuru. Ajya ntabwo akude fasi yawo kabura bari kuzitera siko agashwicaranye, sinakubwiraga zihita ijya kuba muri penalty. Nanjye nabonaga arayihusha, akude fasi ntabwo kabura. yaragane ya Yakubu nibyo nizo nakubwiye. Ubwo Bedi abarayirasa, hakurikiraho polisi Byiringiro Rage baragakiza, nari nzi ko araza kuyishyiramo, kuko we Rage asanzwe anaziterangira ngo yanayiteye ikipe ya PL ijyamo, kandi agatera izo hasi, burya arajya gutera hejuru ibyo byananiye, ahubwo ngewe ibyo byananiye kumva. Ubundi no kuvuga ngo ikosa nashyiremo ya Rage kimwe, ikosa polisi yakoze penalty yari kuyibanza Rudasingwa Prince wari wamaze kwinjira mu kibuga w'umwataka. Buriya Prince agira ikintu sindabona Rudasingwa Prince yarase penalty, ahubwo ukuntu muri batanu ba mbere bari bapanze gutera penalty batekereza kuzana abadefenseur nka ba Isa Yakubu, Prince Rudasingwa ataratera.
uwo bita ragayasa ayifata abantu baravuga bati nyaboneka mwuka byaramwe umuntu bita Kwizera Olivier koko arayikuramo ko Kwizera Olivier bateraga ubwoba yamanikaga amaboko agakora hejuru ragaraza mu cyubahiro aravuga ati ngiye kugutandika penalty yongera gusubiza ubuzima abafana b'ikipe ya Rayon Sport barayita hejuru y'izamu urumva abantu ubwo bari kuri YouTube bari kureba noneho yateye hejuru hasumye aho bedi yayiteye aho tinya yadegaje urumva yayiteye hejuru aho bedi yayiteye yadegaje rage yadegaje iya kabiri Kwizera Olivier yahise ayisabira ubwo twagiye ku ya kabiri Kwizera Olivier abwira umusifuzi uyu musifuzi Kayitare David ati ngi nijye ugiye gutera humura twikwiriye gutegereza undi yagiye barayaka umuntu witwa Ndikuriyo niyongira Patience urumva niyongira Patience oya yanuza se yayiteye ya Kwizera Olivier oya kandi ari Kwizera ateye gatatu yateye kabiri nibwo agiye kwitera abantu bari kwitubicano bari kwibona neza Kwizera Olivier ateye penalty abantu bose muri stade bifata ku munwa bere nawe ndebere Kwizera Olivier nta stress agira reba ahantu reba ukuntu ahita yitera akagera kuri baragahagarara reba yageze kuri bararahagarara keri nasubiza inyuma Kwizera Olivier nta stress agira yageze kuri bararabanza arahagarara reba ukuntu yagiye abantu bose bifashe ku munwa kuko Kwizera ntagiye gukora ibara yamuteye penalty baro banza yageze mu izamu nakara gashoti gato Kwizera ubanza agira amarozi ahubwo Kwizera nta stress nase reba ubu nyine yitereye nyine reba uburyo yateye penalty kerera isubiza inyuma ku penalty ya Kwizera umupira yawuhaye imbaraga nkeya none awutera mu ruhande niyongera Patience ahagazemo agapira kagenda gake niyongera Patience yarahagaze n'ubundi kanagenda none yanaryamye yarayikurikira ariko karagenda kamuca mu maboko kari kugenda gakeya kanagiyemo nyuma yuko yamaze kuryama urumva yagiye atera intambwe 3 ageze kuri barasa nk'uhagarara ahita akamutera hano yarari ariko yamukubye ku ipoto bari bigiyemo gutyo yari penalty ya kabiri ya Rayon Sport ya mbere yinjiye Seri ya mbere yinjiye cyane Dodo waramutse neza Pablo ndetse nawe arateye muzi neza uje tugeze kuri penalty ya Kwizera ko naje nkurikira se naje nkurikira noneho Kwizera kimara kuyinjiza abakinnyi bose ba Rayon Sport babaye nk'abagaruka muri morale baravuga ati umuzamu niwe yinjije ati twebwe abakinnyi turi bande bo kutinjiza penalty basigaye kuko wese ukurikiraho yari Yakubu yari Kelson wese ukurikiraho kuri penalty ya Police ndumva ari Kelson Okori atera neza cyane ya Kelson Okori nge ni ugezweho ayitera neza cyane itijyamo Kelson Okori hagereyo hahise haza Yves Habimana kuri cyangwa ni Vinyino wateye gatatu Vinyino Vinyino rero ahaguruka ajya gutera penalty aho nari nicaye abantu twari kumwe bose bifashe ku mutwe urabyumva bifashe ku mutwe bati Vinyino koko ngo imfube bavuze ngo imfube niyo bahaye penalty niko bavuze ndabwira nti rero mwabantu nange ikizere ni giki ariko nzi ko ikintu cyitwa penalty gitandukanye na gameplay donc gukina mu kibuga bisanzwe gitandukanye na penalty kubera ko wamukinyi ngerese karayinjiza wamukinyi ubona ko mu kibuga kina nabi hari igihe usanga kuri penalty ntabwo bagira kandi muraze Vinyino baraje kandi yayiteye neza nubwo Patience wabonye imipira yose bamuteye yabaga yayikurikiye yayikurikira ariko ikamusiga Vinyino ayishiramo ariko Vinyino yabanje no gusubiza akagura inyuma kwa kundi ibya n'ibyo ba Christian ariko sha yagiye nk'umustar rwose kubera ko penalty ya Kwizera ni ya Vinyino haburaga gatongo Patience zikora zose yabaga yazikurikiye zose Rayon Sport bateye inguni imwe yonyine
ku ruhande rwo hepfo ku ruhande rw'imoso rwa Niyongira. aha kuri ako kantu uvuze buriya hari umuntu w'indani uba muri staff wambwiye ngo uwitwa Niyongira Patience bajya gutera penalty ngo uwitwa Bakame ndavuga umutoza w'abazamu wa Rayon Sport yabwiye abagiye gutera penalty ati kote faible y'umuzamu witwa Bakame yaramuze ngo kote faible Niyongira Patience uruhande rw'ibumoso uri kumva neza tera imoso gusa bati rero mwe mugende gutera mubizi ko kote faible ari uruhande rw'ibumoso rwa Niyongira Patience kubera ko n'ubusanzwe muri character y'abazamu buriya baraziranye buriya abazamu baziranye kote faible zabo na kote fort buriya nuriya Olivier Kwizera abazamu bagenzi be kote faible barayizi na kote fort ye barayizi niba Niyongira Patience ngo abanje kurabura abakinnyi ba Rayon Sport ko kote y'ibumoso ari kote faible Kenny yabaye umuzamu arabizi kote faible na kote fort y'umuzamu ngira ngo arabizi sibyo none baragiye ati abo byorohera gutera muri uriya ruhande ngira mutera imoso gusa kandi yicendaga kuzikoraho none se penalty za Rayon Sport zaciye swat mu rutugu rw'ibumoso rwa Niyongira cyangwa hejuru siko byagenze cyane ngewe munyibutse neza niba ntarebye neza nta penalty nimwe yageze batera iburyo mu buryo bwa Niyongira sinzi niba hari nayo nabonye ntayo tugeze ko yafinye reka zose turizana Vininyo yo yagezemo hahise hakurikiraho n'abapolisi ni Yakubu Yakubu yateye ya gatanu ndabona nomero enye rigiye gutera ni Christian nimero 6 ni Christian nawe yayamuruye yayiteye neza cyane Christian yayishizemo neza cyane hahushije Yakubu ntituramugeraho yayishyizemo neza neza urumva Kwizera bamuteraga iburyo gusa bamuteraga iburyo cupe abareba bagatera ibumoso uri kumva neza yari yabigambanye nyine uri kumva bakurikiyeho Yves niwe ntaze ngo yateye kuri ruhande ni imoso n'ubundi rwa rundi ruri faible rwa Niyongira Patience nirwo bateyeho ariko Yves afite penalty burayi hari uburyo ujya gutera penalty ukabara umuzamu ukareba uburyo ahagaze ukavuga uti araryama baro n'ibizamu rifite metero 2 ahita acisha hejuru ndahita nkamunyuza nko muri metero na 70 ku buryo ataryama akazamura akaboko ntabwo umupira awufata nicyo kintu Yves Habimana yakoze cyane reba yasubiye inyuma gato areba uburyo ahagaze amutera hejuru ntabwo ari kuwufata kandi urabona Niyongira n'ubundi yajyaga ku ruhande rw'imoso gusa nawe n'ubundi yabonaga ari bo bari kumutera yajyaga ku ruhande rw'imoso urumva ibaze kujya ku ruhande rw'imoso siko aribo baratera gusa ntukureho penalty n'imwe ni kote faible sasa ubwo rero tugiye kugera ubwo ni Yakubu wa polisi ku Yakubu wayiteye pota abafana ba Rayon Sport bose ahantu bari barahaguruka baravuga bati dutegereje umukinnyi wanyu mugiye gutera penalty habanje kuba akanama mbere yo nabibonye hari akanama kabaye ku inama y'abakinnyi ba Rayon Sport no kuvuga ngo abakinnyi bari ashobora kuba yabuze umuntu yitera babanje bariyegeranya amakuru numvishe nuko penalty ya nyuma kugira ngo badeside uyitera bo abakinnyi bari bahisemo ko yaterwa na Farnganye sibyo bari babitekereje imbere penalty ya nyuma iriya Farnganye yatsinze uri kumva ariko Farnganye yageze ahantu nyine ngo nawe agira icyo nakwita dute baragenda wabonye ukuntu biyegeranyije mbere yuko ajya kuyitera wabibonye babanje bakora nk'inama bakora nk'akantu k'akanama kubera ko match irangiye hari umuriro twajyanye yagiye ahamagara urumva yahamagaye umwe mu bakinnyi w'inshuti amubwira nyine ibyabaye buriya ngo Farnganye yari yayanze se Farnganye yabanje kugira dute baramubwira bati uramenye ariko penalty ya Farnganye nizikuramo zose Farnganye aragenda ariko ikizakwereka umukinnyi mukuru wabonye icyo bita sanfuro ye baba we yiga penalty we Kenny nayishireho yagiye we yaje gake kandi Niyongira wabonye ko yari tayari cyane ariko ntabwo yamenye ahantu bari nyuze kare ntabwo yamenye ahantu bari nyuze reka
Fare Nganya yafashe baro kubera bari kureba amashusho yateye he yafashe baro akiza kwizera Olivier apfukama hasi arabanza arasenga kuko ari penalty ya nyuma kuba ari kuri tubicano yacu ngira ngo bari kubibona arayifata yiha intambwe 3 abantu bagira ngo ajya gutera ishoti rikomeye cyane ibintu byahise biba nagashya yagiye gake kwa kundi uba ugenda gake usa nk'ukimbagira agera kuri barabanza asa nk'uhagarara reba hariya yateye penalty niyo ngira patience asigara ahagaze niya penalty nyine igushyira muri dairema ese ngende cyangwa mbyihorere Fare Nganya yateye penalty y'Iburayi wabibonye kandi ntibyanamuvunye yageze kuri baro niyo ngira atazi ngo aratera ryari agiye kubona ni baro yateye asa n'umutunguye urumva baro abayishyizemo hanyuma sasa ikintu cyakurikiyeho hakurikiyeho ikintu bita ibirori bikomeye cyane by'abariyo sasa Dodo ntabwo rero ukakubona ibyishimo by'abariyo ariko rero uravuga ibyishimo reka tubanze tuvuge n'ubwoba sibyo ubwoba bamugize nari nicaye hari nahojeje ijisho kuri perezida wa Rayon Sport Murenzi Abdara kamabwiza ukuri imyaka manzi mbona Murenzi Abdara muri sport mu mupira w'amaguru nibwo bwa mbere nari mbonye agira ubwoba bukabije ni ukuvuga ngo match ikimara kurangira Pablo bamaze kubona ko ari ubusa ku busa bagiye gutera penalty nta n'indi minota donc inyongera ihari Murenzi Abdara yari afite ubwoba budasanzwe uzi icyo bita ubwoba cyane nanjye namubonye ubwo kenera tuvideo muhaye agiye kujya ashyiramo kamwe tukavugeho kugeza twose turangiye yari afite ubwoba bwinshi ku buryo wabonaga ko na penalty bateye gara amahirwe ya nyuma wamuntu hari izo turaza kubireba impamvu yari amahirwe ya nyuma sibyo amahirwe ya nyuma hari penalty zimwe na zimwe bateraga ngo we akubuka ajya kureba ko yagiyemo cyangwa se itagiye hari penalty atarebaga yabaga arirangaza uza nk'iyavunyino yaranze yavunyino ntabwo yasinzirije ni ukuvuga ngo kuri abantu abaserebra igiyemo wenda keguka akavuga ati yego igiye n'Imana ishimwe